muraho neza nongeye kandi kubasuhuza amazina yanjye ni Sharon cyangwa unyite Sharlinx hano ni ku rubuga dusanzwe twigaho piano tugiraho n'ibindi biganiro byose bitandukanye bijyanye na music n'indirimbo zindi njyana nkora zanjye nk'umuhanzi ku giti cyanjye nizera ko zijya zibafasha ndashimira abantu bose bamaze igihe badusapotinga baduhamagara batwandikira duherutse kumbaza se ugira nimero yitwa Mpesa abatazi Mpesa muyibaze anyway ndashimira rwose abantu bamaze igihe batwereka ko badukurikirana utarakora subscribe niba ariko bwa mbere urebye ino channel wafungura kuri YouTube hano hasi ukandika ugakora kuri kara kantu k'umutuku kugira ngo nawe uzajya ubona andi masomo n'ibindi byose tugenda dupostinga mukomeze mudushyigikire rwose nibyo byiza hanyuma turacyakomeje rero wa mwuka wo kwiga uyu munsi nabazaniye umutumirwa araje abibwire nzi neza neza yuko aza kubagirira umumaro nimukurikira kuva atangiye kugeza arangije ararenze kwa kundi tujya tuvugana arenze akora ibintu byiza so mujye kuri channel yiwe murebe ibyo akora mushyigikire mushobora gukora subscribe naho mushobora kumushyigikira mu buryo bwose mushoboye ariko ikirutaho byose reka tumushimire umutima mwiza yagize kugira ngo asasangize abandi ibyo azi kuko ni bakeya bashobora kwitanga kugira ngo basangize abandi ibyo bazi so turakwegereje umutumirwa wacu reka tumwegereze atangire amasomo God bless you so muraho neza amazina yanjye nitwa Nkomeza Alexi uyu munsi nkaba nagira amahirwe yo gusharinga ubumenyi kuri Sharlinx Music ni platform nziza kabisa iri kunyuzaho amasomo atandukanye ku bantu bafite umwete n'inzara byo kwiga piano please bakora subscribe kwa Sharlinx Music so uyu munsi nk'umutumirwa tugiye kuganira ku byo bita drop to voicing ku ma trend code so mundabizi ko mubyishimira cyane turakoresha KIA F# so umaze kureba iyi video nagusaba no kuza gusura Nkomeza Alex ukareba imiziki akora hariho n'amasomo atandukanye nawe ya piano ndetse n'indi n'andi ma composition yi so ni Nkomeza Alex ukore subscribe urebe ibikorwa byanjye ukore na subscribe kwa Sharlinx Music urubuga rwiza rwose ruri gutanga amasomo ari gufasha urubyiruko so murakoze cyane tudatinze reka dutangire so ndashimira cyane Sharlinx Music bampaye aya mahirwe yo gutanga ubumenyi tudatinze reka dutangire tugiye kwiga uyu munsi icyo bita drop to voicing ni technique umuntu ashobora gukoresha afata icyari code imwe akagiseparatinga so kigasona neza kurusha wenda ya trend code yari isanzweho uyu munsi turakoresha KIA F# so major scale ni 2 drop 2 dufata urugero nk'iyi trend code dufashe ya F# V#, C# drop 2 yacu turari moving amaka ngaka kari hano kuri B#, so tugashyire kuri left urumva ni ya code ariko ni sound bitandukanye na ya yindi umva ya mbere tujya kuri iyi 4 turari moving aka kari kuri B tugashyireho hano kuri left so niturangiza nitujyana kuri 5 aka kari kuri 5 tugashyire kuri left so nitujya kuri 6 hano aka kari kuri 6 tugakureho tugashyire kuri left then nitujya kuri iyi 5 kuri iyi inversion iyi 7 ijye hano thank you.
uburyo bwo kugira ngo bisoundinge neza ni uburyo bwo kwitiza ama grace note. Grace note ni uburyo ushobora gucuranga yari code imwe, so mbese kubera speed umuntu akoresheje ukabagira ngo ni tushi umuntu afashe nk'ibyo mukunda kumva bagira ngo umuntu anyuze kuri ariko ayigira gutyo, nibyo bita grace note. So tubikoreshe kugira ngo duhite tujya dufata yindi no muri 4 kuri 5 kuri 6 kuri 7 1 so nuko ngo nuko ni ushobora kuri iyi ukazamuka. So work nuko nuguhera nko kuri iyi. Uburyo bwo kubya prying buratandukanye, ahubwo ni uburyo bwo kwimenyereza kubicuranga distance. Ntabwo igihe cyose ushobora kubicuranga ari uko bikurikiranye ngo kurwana ingingo bito, ahubwo ni uburyo bwo kuba ati wenda dufata urugero ngiye kujya wenda kuri 6 dufata. Separately ukufashe gatatu ugituruka kuri one hano ushobora kuba uri gucuranga mu ndirimbo kabone uratinda kuri one inshuro enye wenda byo 1 2 3 4 ushobora kugira uhita ujya muri 5 wenda ni progression yari imeze ngo niko progression yari imeze ushobora guhita ugira. Uyu munsi tuwe turekeye ahangaha, ubwo naho ubutaha. So comment zanyu kuri Sharix Music, mubaza ibibazo tubasobanurira. So nishimiye cyane gusharinga skills kuri Sharix Music. Mugende mukore subscribe, musharinge kugira ngo ubumenyi bukomeze bugere ku bantu benshi batandukanye. So ababona iyi video bagiye no kuri Nkomeza Alex bakore subscribe, hariho amasomo atandukanye ndetse na music yabafasha kumva gutegera n'ibindi bintu bitandukanye no kureba ibyo Nkomeza Alex akora. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.